urubyiruko bakwiye gufata bashaka ubumenyi. Urubyiruko rwinshi rurashaka gukora, bavuga ko badafite amafaranga, yego, ariko iyo urebye nta bumenyi bafite. Ubumenyi ntabwo kabisa, bashaka ubumenyi yego, ubundi bajye gukora. yes, ni muri ya gahunda yacu isanzwe rero ya Biscom Aguka, tugiye gusura rwiyemezamirimo witeje imbere ufite atelier yitwa Mba Limited. Watangira wibwira abadukurikiye ukaduha n'amavu n'amavuko ya company yawe? Murakoze cyane, ngewe amazina yanjye nitwa Muhire Kini Friend Manase, nkaba ndi executive chairman cyangwa chairman wa board of directors wa company ya Mba Limited. Turadoda, ikora ibijyanye n'imideli n'indi myambaro yose yo kwambara. Ikindi warumbajije ni amavu n'amavuko. Yego. Iyi ni company imaze imyaka 5 ibayeho ku buryo bwemewe n'amategeko, ariko ubundi yari yatangiye mbere ya covid, ariko bibiza ku covid nyine ije irabihagarika, nangwa ko dutangira muri 2021 itangiye. Noneho muri rusange wadusangiza urugendo rwawe kuva uwo munsi itangiye kugeza uno munsi nka rwiyemezamirimo wahisemo gukora ibigendanye n'ubudozi? Mu by'ukuri umwuga wo kudoda ni umwuga umuntu yarakoze aba yarakunze kuva kera akiri mutoya, agakora abona nyakunda ibintu by'imyenda. Yego. Byongeye nize n'ibintu bijyanye na business. Yego. Narebaga rero mu gisata nkareba ahantu harimo gap, abona mu bintu bijyanye n'ubudozi no gukora imyenda harimo icyuho nyine mbona umuntu yagombaga kuziba. Nuko nkuko nizanze muri ibi bintu. Yego. Kuva watangira rero kugeza uno munsi ni iki cyakugoye mu ntangiriro zawe? Kuko turabizi ko nka rwiyemezamirimo ugitangira hari byinshi biba bitari ku murongo. Ni ibiki byakugoye mu gutangira? Urakoze cyane. Ubundi ikintu cya mbere kigoye muri ibi bintu, kigoye muri ibintu kubikora, icya mbere ikigoye kirimo hano, icya mbere ni abakozi. Yego. Kugira ngo ukore ibintu bisaba kugira abantu bagufasha, ntabwo ushobora kubikora wenyine. Ikindi cya kabiri, ugomba kuba ufite ibikoresho ukoresha. Yego. Amamashini n'ibindi bintu nk'ibyo. Ariko twebwe imbogamizi nagize kurusha izindi zose zabashingiye ku mukozi wowe ukeneye. Umukozi nkeneye ameze ate, agomba kumfasha iki, azazana itandukano rimeze rite muri company. Yego. Mbese n'uwo nguwo, iyo niyo mbogamizi ko buri muntu yabaga afite. Kubasha kubona abakozi bari qualified wakoresha. Ku kigendanye n'ubushobozi, ku kigendanye n'ubushobozi nyine umukozi afite, kugira ngo nimba uzanye ibintu ushaka kuzana itandukaniro mu bandi, kandi ukaba ugomba gutangirira hasi kubera ko utagiye gutangira ku rwego rwo hejuru ukora uruganda. Yego. Biragusaba ko uzi ukora ibintu abandi bantu batandukanye n'ibyo bakoraga. Yego. Kugira ngo ubashe kwinjira neza mu isoko. Nimba rero ufite imbogamizi y'umukozi, utari wabona umukozi wifuza, birasaba ko umutraining, ukamufata ukamuremamo ushaka kumuremamo. Yego. Uko bigaragara uyu munsi ni urugendo rwatwaye imyaka, rwatwaye igihe, umaze kwiyubaka, abakozi barahari. Ufite abakozi bangahe? Ubundi abakozi hano bagenda bahindagurika kurikije uko umwuga wacu umeze. Yego. Ariko ubundi dufite abakozi bagera kuri 5 bahoraho. Yego. Ariko dushobora no kugira akazi kenshi tukagira n'abakozi barenga 20 mu gihe hari akaraka runaka twabonye tugomba gukora ku buryo kwihuse kugira ngo kave mu nzira. Mu gutangira watangiranye abantu bangahe, imashini zingahe, kugira ngo dutinyure n'abandi bafite ibitekerezo bumva bakora business ariko bagatinya ngo ubushobozi ni bukeya, ubwo bigendanye n'amafaranga, tukongeraho n'ibigendanye n'umubare w'abakozi bari skilled. Wadusangiza uko watangiye, wari ufite abantu bangahe, ibikoresho byo byari bimeze gute? Ubundi uko ibintu biba byaratangiye buri gihe bitangira biri fani, kubera ko ubundi ntabwo ari njye wayitangije, kumvishe ko nari CEO, umuyobozi mukuru wayitangije. Niyo wabanje gutangira, atangira wenyine. Urumva nimba uri umwe, ubwo nyine ufite imashini imwe. Yego. Nuko byaje nyuma nyine nza kuza nanjye ndamufasha, twakomeza gutyo dukoresha imashini zisanzwe zinyonga. Urabona ko ubu twazimazemo. Mbese uko ugenda ugira icyo wongeraho ku kantu, wongeraho akandi, bigenda bigufasha. Yego. Hari ibintu by'ingenzi umuntu uri muri business agomba kwitaho. Ni nk'ibihe bintu ubona witaho cyane bigufasha gutera imbere umunsi kundi? Urumva gutangira byari bigoye, ariko uko iminsi igenda iza hari ibintu byanze bikunde washyize ku murongo
wabwira n'undi muntu wasangiza n'abandi bose bakurikiye iki kiganiro ku buryo nawe ashobora kubyitaho kugira ngo business ye ikomeze itere imbere? Akoze ubundi ibintu byo kwitaho muri business, tuvuye mu bintu abantu bakora mu ishuri, ubundi ikintu cyo kwitaho muri business ni outcome, ikintu nyine wasohoye umukiriya agiye gutwara. Icyo umukiriya agiye gutwara kugira ngo umukiriya agire reputation nziza kuri wowe, icyo ngicyo nicyo umuntu yibandaho. Umukiriya wanjye ari bwishimire iki kintu, mbese ukajya wowe mu mwanya w'umukiriya. Uvuga ngo buri gihe ikintu ugiye gukora ugikora nk'aho ari icyawe, ntabwo ugikora nk'aho ari icyo undi muntu. Ibyo nibyo bintu umuntu mu rwemeza akwiye kwibandaho by'umwihariko, we akita ku muntu umugana nk'uwo ari we uri kwiyitaho. Aho ngaho birumvikana ni ugukora ibintu bifite karite nziza, ukabikora nk'ibyo ahubwo no gufata akazi ukakagira akawe. Nibyo, ariko si byo neza, kubera yuko uvuze ngo ni karite, karite ntabwo buri gihe ntabwo iba ari ngombwa cyane, ntabwo ari ngombwa cyane buri gihe. Kandi igihe hazamo n'ikindi kintu nyine cya time management. Uvuga ngo ugomba gutanga ikintu cyiza ku gihe cya nyacyo, ukagiha n'umuntu wa nyawe. Ibyo bintu nyine bikagendana, ugakora ibintu bihuye n'ibyo umukiriya yagusabye, kandi igihe mwumvikana ukagira gute kakitaho. Urumva time management muri business ni ingenzi cyane. Noneho muri ino minsi, muri ino myaka yose mumaze mukora iyi business igendanye n'ubudozi, nabwo ntabwo habura amasomo y'ingenzi wigiyemo nayo wasangiza abantu wenda umaze muri business y'ubudozi. Bisaba iki? Kuko hari abayitangira ejo bakayivamo, umuntu akaba afite iyo mashini imwe akanga kuyikoresha, kandi urumva wahereye kuri imwe urinda ugera ku mashini nyinshi turi kubona mu hano. Ntabwo ari nyinshi, uko biri kose zirahagije, zirenze imwe, ariko imashini nyinshi zo nazo. Ubundi hari amasomo umuntu aba yakuyemo, ariko ikintu cy'ingenzi cyane kiruta ibindi ni ukwihangana. Ni ukwihangana no kugira intego, ukamenya ikintu uri gukoreraho, ukamenya ikintu ushaka. Iyo ibyo bintu utabifite rwose naba nkubeshye. Iyo kwihangana bikunaniye, uyu munsi biremera, ejo ukabona urapfuye, ukavuga uti noneho ndajya he? Ariko wowe ukabatekereza ati ibi ngibi reka noneho nihangane bigenze gutya. Muri business habamo challenge zitandukanye, kuko icyo uhuye nacyo uyu munsi ntikiba kisa nk'icyejo. Ugomba kuba uri tayari rero kuzihanganira ikizaza ejo, kuko kizaba kinakomeye kurusha icyo uyu munsi. Nka challenge wahuye nayo ikomeye ni iyihe? Wabyitwaye mute kugira ngo n'undi nawe uri guhura nawe nayo muri business akuremo isomo, nawe agira icyo yiga, areba uburyo azabijya bikemura? Ubundi challenge ikomeye cyane muri ibi bintu harimo nko kwizera umuntu. Muri business kwizera umuntu ntabwo biba ari ibintu byanjye, hari ibintu byagiye bitubaho kenshi, ukizera nyine ko umuntu ari ibintu runaka ari bukugombe kugukorera cyangwa ari bukore, ariko bikarangira agutengushye. Ni ukuvuga ngo sometimes biba byiza wizeye nyine abantu, kuko bagomba kugufasha, ariko ukagira limite uba warashyizeho. Ubwo ikibazo kirimo ni kandi k'ubunyangamugayo, guhura n'abantu benshi ariko wamugirira icyizere, ejo akaba yagusubiza inyuma rwose. Aho ngaho ubwo urumva hagomba kuzamo akantu k'ubunyangamugayo. Noneho rero wenda reka tujye nk'umuntu umaze iminsi muri business, urumva wayitangiye mu minsi yashize, ariko reka tujye ku masomo twaha nk'urubyiruko rwifuza kuba rwatangira imirimo. Ni nk'ubuhe butumwa wagenera urubyiruko rwifuza gutangira business? My friend, ubundi isomo urubyiruko bakwiye gufata, bashaka ubumenyi. Urubyiruko rwinshi rurashaka gukora, bavuga ko badafite amafaranga, ariko iyo urebye nta bumenyi bafite. Ubumenyi ntabwo kabisa, bashaka ubumenyi, ubundi bajye gukora. Ubumenyi ufite nibwo buguha wowe, nibwo bukubwira ati buraguhaye amafaranga. N'aha ngaha dukora, iyo umuntu azi gukora ibintu byinshi kurusha abandi, abo urusha nyine n'ubundi ubarusha n'ubundi kuguhenda. Ubu ngubu umutwe ukora neza, watekereje neza, ufite ikintu nyine ufite ujya ugomba guprovidinga, ntabwo ushobora kubura icyo ukora. Ntabwo ushobora kubura icyo ukora. Ubwo urubyiruko muri rusange ikintu basabwa ni ukubanza kugira ubumenyi buhagije ku murimo runaka bashaka, cyangwa se kuri, ubwo turabyita ku murimo cyangwa kuri business bashaka. Ubundi business ushaka kujoyininga, wowe business baba bafite byinshi mu mutwe, ariko banza utekereze business mfite ubumenyi,
uzatuma nyikora. Aha, Mm. nimba noneho ubumenyi mbufite, Mm. ubu ikindi kintu uba usigaje gukora Yego. ni ukugira discipline. Mm. Bavuga ati ubumenyi ndabufite, Mm. ubwo noneho na discipline ndayifite, kuko ushobora kugira ubumenyi Mm. ukajya muri business, kubera ko ntabwo tujya tuvuga ku bintu by'amafaranga, Mm. ariko wayigeramo Mm. ukabura discipline Yego. ntuyibemo kabiri. Kandi uka discipline nako ku muntu ukiri mutoya karakora, kaba ari ingenzi cyane. kaba ari ingenzi cyane. Ukunda gukoresha urubyiruko, ubona ubumenyi bakura ku ishuri n'ubukeneye ku isoko ry'umurimo byo tubihuze gute? Ubona bimeze gute? Gap irimo ni iyihe? Ubundi nk'ibintu by'imyuga byo ntago gap birimo ari nini cyane ku mwana ubona wari uzi ubwenge. Gusa kubera ko ku ishuri bashyiramo n'ibintu byo ko umuntu aba agomba no gukomeza kwiga, kubera gutegura uwo mwana uzakomeza kwiga. Yego. Bituma hari amasomo menshi ya politiki hari ibintu byinshi bya politiki aba adafite, ariko ntekereza ko ushobora kuba babona ama internship makeya, Yego. cyangwa wenda abantu ntibayabahe. Ku buryo mara igihe kinini ku ishuri, se numva ubundi byakwiye kugenda bite? Ubundi umwana yagakwiye kwiga nyine, noneho ariko amasomo ya politiki akaba menshi, nimba ko kuri kumutegura kuzaza kudoda, nimba nyine kumutegura kuzadoda, bakwiye kwigishwa icyo nyine azakora. Ariko niba uri kumutegura ati genda uzaba umu fashion designer, ujye udesigning amafashoni, udesigning ibintu byose, aba ari byo ukora gusa, nta mpamvu nyine kumwigisha ko azaza kudoda ushatse wanabikuramo. Ariko nimba uri kumwigisha ko azaba umu fashion designer, akaba no mu fashion maker, akadesigning ariko ikintu akaba yanakiguha, ubwo ngubwo nawe urumva uko ugomba kubigenza, ugomba kumuha amasomo politiki menshi. Kandi n'abandi jya baza hano, ariko hari ibigo bifite abana batyaye kabisa, mwana ubona ariyegeye. Mujya mutanga internship ku banyeshuri? Tujya tuyitanga. Noneho hari internship bandikirwa n'ibigo, hakaba na ya yindi umuntu ashobora kuvuga ati mvuye ku ishuri, akaba abizi ko azanye teori nyinshi, hanyuma akavuga ati ngewe reka njye gushaka ahantu nyaza ubwenge. Nibyo mujya mubafasha? Tujya tubafasha rwose. Iyo dufitemo umwanya, nuko hari igihe tujya tugira ibibazo by'amamashini, ugasanga turi mu gihe cy'akazi kenshi, amama zose ari busy, ariko nk'umwana utuye hano hafi ushobora kugira umuntu ashobora kuza, benshi rwose tujya tubafasha, tubabakira. Yego. Nka rwiyemezamirimo rero, hari abantu batinya gushora imari, avuga ngo ndamutse mbikoze nkashya, ngo ndamutse mbikoze amafaranga yanjye nagaruke. Abo bantu wabagiriye ihe nama nk'umuntu uri muri business uyu munsi, watangiye nawe yumva ko afite intego ariko nta bushobozi? Hari abatinya rero ibyo byose. Uwo muntu ntawe uhari. Barahari, ntabwo babura hanze. Yego. Udakora business ushaka kwikora, akumva we afite igitekerezo, ufite ibintu byakubeshaho, nimba uhagijwe n'uko ubayeho, nta mpamvu yo kuza kuri business. Business nyine ugomba kuyikora kubera ko ugomba kuyikora, ariko se nimba udagomba kuyikora ntabwo twese twazijyamo. Ugomba kubona abakozi ba leta, abandi bantu bose bafite amafaranga bakagera aho ngaho. Ariko ushobora kuba uri n'umukozi wa leta ariko ufite na business ku ruhande, ntabwo byabuza. Nabyo birashoboka. Hari n'abantu bafite amafaranga batinya kuyashora. Ahubwo ako kantu, ahubwo hari abakiri baje bafite amafaranga batinya kuyashora. Abo ngabo rero bayamaye se, wabagiriye inama? wagira inama umuntu ku mafaranga ye? Namugira inama yuko rwose uwo muntu mwaduhuza, twabahuza ukabona ku mafaranga. Uwo muntu mwaduhuza, twebwe tugashaka icyo dukoresha ayo mafaranga. Urebye aho business yawe igeze uno munsi, uri kuyibona ute mu myaka 5 iri imbere? Nubwo rwose hari ibintu byinshi umuntu aba ari gupredikitinga ntibyemere, ariko ubundi twebwe dutangira ibi bintu, ntabwo twashakaga gukora custom tailoring. Yego. Twashaka gukora uruganda rutoya. Yego. Tudohisa imyenda kandi iri ku giciro gito. Twatekerezaga ko umuntu azakora umwenda ku buryo umuntu azakora umwenda uhagaze amafaranga nk'ibihumbi 2,000, umuntu akawugura ari Nyamasheke, pana Kigali. Ubundi niyo nombero twari dufite. Rero intumbero yacu ntabwo yigeze ahagarara. Ubundi twe turashaka, n'ubundi nuko mwasanze hano tubimukiye vuba, ndabaga hamanitsemo intego n'ibindi bintu tukwiye dufite. Twari dufite intego yo kuba uruganda rukora neza kandi dukoresha imyenda iciriritse cyane by'umwihariko muri Afurika, no kwamakaza umuco, no kugira ibintu n'abanyarwanda nyine bakambara ibintu byakorewe iwabo. Nizo ntego twari dufite, no gukora ibintu byiza. Twebwe ubundi nta deshe duta, twazitoragura
tukazirundanya ahantu hamwe tukazikoramo ibindi bintu abantu bazakenera nanone ku isoko. yego. Twebwe rero intumbero yacu n'ubundi yo kugira ngo bibe uruganda ntabwo yigeze ihinduka. Iyi custom rero tuzajya tugenda tuyevita gahoro gahoro, ariko tutayikuyemo, ahubwo uko dukura tugenda tuyongera kugeza ubwo tuzagera bihinduka uruganda rwa nyabwo, abantu bakaba baza nk'ibi byenda byose ubona muri iyi nzu, kibuze tukaba ari twakozemo nk'icya kabiri. Urumva ko iyo ni intumbero nziza. Reka uvuze ku kwagura, mpita ngaruka ntekereza kuri gahunda ya Made in Rwanda, ndabona wayobotse cyane. Ubona yitabirwa gute ku bakiriya bawe? Basigaye babyambarara. Ni ukuri iyo hataba abakiriya bacu n'abana beza, abanyarwanda basigaye barabikunze, bakunda ibintu dukora, bavuga ko ari ibintu byiza. Ntabwo bari bazi ko umuntu yagira ibintu bya Made in Rwanda, umuntu mwenda ukadodwa mu Rwanda, ukadoda ikositimu umuntu akayambara, ukadoda ishati nziza umuntu akayambara, byabaga bigoranye. Ariko byibuze ubona ko barabyumva kabisa, batangiye kubyumva. Uyu wumva iyo umuntu akoze umwaka wa mbere agakora kabiri agakora wa gatatu, akora mu nzu nziza isobanutse nk'iyi ngiyi, uko byagenda kose akaba afite team ingana gutya abantu agenda afasha, n'abandi babana nawe buri munsi, my friend, bari ibintu byiza pe. Abantu se bafite imyumvire ivuga ngo Made in Rwanda ni imyenda ya fake, asinze ukuntu bakunda kuvuga ngo yoroshye, isaza vuba, icika vuba, ngo idakomeye, bo ubyumva gute? Dufite amatise meza kuri hano hanze ra. Amatise ni meza rwose, amatise ameze neza, ahubwo sinzi ukuntu abantu baba bameze. Ariko ubundi Made in Rwanda ni myiza, ni imyenda urumva umwenda wambara umuntu akabona arasa neza, umuntu kubibona rwose bimeze neza. Tutambaye mu Rwanda wakwambara iki? Abantu bose bageze bazambara ahubwo bayiyoboke kabisa. Bimwe byo kuvuga ngo ni imyenda ngo ya feke, ngo idakomera, ibyo bihinduke, kuko tumaze kubona benshi bayambara, benshi cyane. Inama rero wagira muri rusange ba rwiyemezamirimo bakora business zitandukanye muri rusange ni iyihe? Inama ni rwose bakunda abakiriya, akazi kabo, basavinga abantu, babitaho, babafata neza, kugira ngo turusheho guteza igihugu cyacu imbere. Ese ubona umubare w'abakiriya bawe ni abantu bameze gute? Ubundi abakiriya banjye ni abantu abenshi bari hejuru y'imyaka 18 gusubiza hejuru, kubera ko tudoda imyenda y'amoko yose. Abagabo, abagore bose turabadodera, abafite amakwe, abagabo, amakositimu y'abagabo, amakanzu y'ubwoko bwose, ariko by'umwihariko cyane ya ceremony, amakanzu nyine y'ibirori. Ntabwo dukunda kudoda cyane imyenda ya casual, abantu utu dukanzu nyine ubona abantu bambara, ntabwo ari cyane. Ubwo bivuze ngo nshaka umwenda ngiye ku giti cyanjye kuza hano byagorana? Ntabwo byagorana. Umuntu ku giti cye, umuntu ku giti cye twakira n'amakampani, amakampani manini, amatoya aciriza ashaka kudodeshereza abakozi bayo, abo bose nyine turabakorera, abo bose turabakorera cyane. Hanyuma ubwo umuntu ashaka kubageraho yababona gute? Mukorera hagana he? Nimero ya telefone, adresse muri rusange? Ubundi muri rusange ubundi twebwe dukorera mu buryo buri fizike. Yego, dufite igiciro gikuru mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Chic, ni mu muryango wa B052, ni muri floor yo muri -2. Yego, aho ngaho wahadusanga. Uhageze ushobora no kuduhamagara kuri telefone 078 755 78 29. Ushobora no kutubona kuri social media, ko hari abantu baba bakeneye ko ababanza kubona ibyo abantu nyine bakora mbere yo kuhagera. Mushobora kutubona kuri Instagram, twitwa Mba Limited cyangwa Imani Biatazi Limited bifatanye. Yego, ushobora kutubona kuri TikTok Mba Limited, cyangwa ushobora no kutubona kuri YouTube, kuri Monomix TV cyangwa Monomix TV. Uko wabivuga nta kibazo, naho haba ari bimwe mu byo dukora. No kuri TikTok ni uko nguko. Umwihariko wanyu ni uwuhe rero, kugira ngo ubyumva ahite abikurikirana neza, bahite baza noneho Mba Limited umwihariko ifite? Ubundi abantu bose baradoda, n'abantu benshi baradoda, ariko twebwe umwihariko wacu igihe cy'abakiriya. Yego, nicyo gihe cyacu. Yego, nicyo kintu twavuga delivery irihuta. Noneho abari mu ntara bifuza kuba bakwambara imyenda yakorewe muri Mba Limited,
bo bimeze gute? nta nubwo ari abari mu ntara gusa, kubera ko tujya tudoda n'imyenda ijya hanze. Buriya hano irahari, dufite n'amakomande azajya i Burundi, hari imyenda tujya muri Australia, hari n'abakiriya ngira muri Amerika. Rwose tugira abakiriya benshi, ntabwo ari abo mu ntara gusa, ariko nk'abari mu ntara, abari mu ntara bo baratuvugisha bakatwoherereza ifoto. Ntabwo ari ngombwa ubundi kuza hano kugira ngo tukudodere. Twebwe dufite n'ubushobozi bwo kureba ifoto, tukareba, tukumvikana moderi, twamara kumvikana moderi waduhaye ifoto n'ifoto yawe, ubundi tukakudodera imyenda tukayikoherereza. Abantu babigerageje bose imyenda yabo irafitinga fresh, imyenda yabo imeze neza cyane cyane kabisa. Dufite ubuhamya bwinshi. Hari nk'ibigo by'amashuri byo mwakorana, baramutse bageze gutya, bamwe bakeneye za uniform, amakampani se, imyenda byo kwandikaho ku myenda n'ibiki, izo serivisi zo bimeze gute? Ubundi serivisi uzi yose ijyanye n'ikintu cy'igitambaro, umwenda, yose ikorerwa aha ngaha. Kwandika ku mwenda biriya se ntubona hari, dore biriya nitwe twabyanditse. Dufite n'amakampani dukorana nayo, buriya ni twebwe tudodera Ambasandi, dufitanye amasezerano y'igihe gitoya. Dufite n'iriya kampani ya Veritas, buriya nitwe turi kuyikorera. Dufite n'andi makampani, dufite n'ibigo by'amashuri turi gukorera, by the way. Dufite n'izindi poroje zo muri Compassion baduhaye, nabo tugomba gukorana nabo, n'abandi baza tukabakorera. Rwose dukora neza, dukora ku gihe, twubahiriza igihe nyine. Mbese ni karibu kabisa. Ku kigendanye na customer certification cyangwa se uko ubona abakiriya bakira izo serivisi mubaha, rero ubona babyakira gute? Yaba bari hanze abo ngabo n'abari hano imbere mu gihugu. Ubundi umuntu ahora yevariwa uko wakira umukiriya wese, uko wakira undi. Bisaba ko nyine umukiriya wese umwakira uko yaje. Ariko kugeza uyu munsi ntabwo navuga ko byari bihagaze nabi. Abakiriya bacu turabashimira cyane, n'abana beza. Natwe rwose tuzakomeza kubabera abana beza. Ubona umubare munini ni uw'Abanyarwanda, ni uw'abari hanze? Numvise gukorana n'abantu benshi bari hanze y'igihugu. Umubare munini ni uw'Abanyarwanda, n'abo bo hanze baba bafite abantu babo hano. Yego, abakomande tugenda unkoreshereza umwenda, avuga ati reka ngere muri mba bankorere, tukawukora. Ubwo urumva ko kugira mubona abantu bo hanze byange bikunde habayeho branding. Branding, kumenyekanisha ibyo umuntu akora. Iyo gahunda mujya muyigira? Turayigira rwose. Ubona kwamamaza ibikorwa kuri ba rwiyemezamirimo bifasha iki mu gutera imbere kwa kampani? Kwamamaza se wabigeranya n'iki? Ubundi kwamamaza ni akazi umuntu akora buri munsi, ariko kwamamaza cyane ni ibikorwa ukoze nibyo byamamaza kurusha kwamamaza mu buryo buri domasi. Kwamamaza mu buryo buri domasi akenshi ugera kuri puwe, bijya mu bantu benshi, ariko benshi batanabikeneye. Ariko kumenya ati ndamamaza kuri uyu nguyu. Kwamamaza kuri uyu nguyu ni ukuhe? Ni ngo niba uri gukora uyu munsi uri umwe, ukaza wowe nkagukorera neza, ukabwira undi. Ubundi muri marketing hari ibintu bajyaga bavuga ati iyo umuntu umuhaye serivisi nziza, aragenda akabwira abantu 4. Noneho wamuha serivisi mbi, ahita agenda akabwira 7. Bisobanuye ko utanga serivisi nziza, utanze serivisi nziza, ibintu byihuta gake. Watanga imbi, ibintu bikagenda nabi cyane kurushaho. Cyane kurushaho. Bivuze neza ko kwita ku muntu nawe uba uri kubaka brand cyangwa loyalty yawe. Nibwo buryo bwiza bwo ku branding. Yes, ngira ngo murabyumvishe. Rero twari twasuye rwiyemezamirimo ukora umwuga w'ubudozi, atuganirije byinshi bitandukanye byiza, harimo inama nyinshi. Mwumvishe challenge yawe nazo, uburyo yagiye arwana nazo. Iri ni isomo rero ku bantu mwese muri business, nizeye ko mwize byinshi bigiye bitandukanye. Bizcom Aguka, turakomeza gusura ba rwiyemezamirimo bagiye batandukanye, tugende tuganira, batubwira uko batangiye, aho bakuye ibitekerezo, ndetse nuko bagiye bahangana n'ibibazo bagiye bahura nabyo muri business. Icyo usabwa rero ni ukudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu, kuri YouTube ukore subscribe, kuri social media zigiye zitandukanye nawo turahari. Uramutse nawe ukeneye ko tuganira cyangwa tuvugana, waduhamagara kuri telefone 0788 44 42 90, hanyuma ugakomeza kugenda umenya byinshi bigiye bitandukanye dukora muri Bizcom, birimo ubujyanama ndetse no kubufatanyabikorwa muri business yawe. Ndabashimiye cyane. Murakoze cyane, ndagushimiye. Murakoze nawe. Asante. Merci.